Hakiri kare se uraza kare ucuruze nandi. Ukureho amafaranga. Uwaje cyari. Nageze hano saa 6. Ubundi wari usanzwe uzari. Saa 11, saa 12, saa moya. Ntago nanizaga saa moya. Nakunda za saa 6. Aba ni bamwe mu bacururiza mu mujyi wa Kigali bavuga ko amasaha bari basanzwe baziraho mu kazi yahindutse nyuma y'uko mu Rwanda hagaragaye abanduye icyorezo cya coronavirus, bimwe mu bikorwa bitandukanye bigahagarara ndetse n'ingendo zigahagarara kuri bamwe. Gusa iyo urebye nk'abakora akazi k'ubucuruzi busanga bagikora nk'uko bisanzwe, ariko nabo kugeza ubu bagaragaza impungenge mu kazi bakora kubera iki cyorezo cya coronavirus. Nyine birumvikana, ntago abantu bazira amasaha baziye, nkanjye ku giti cyanjye mfite impungenge, nagerageza kwirinda ku rwanjye ruhande ngakoresha uko nshoboye, ariko abangana sinzi uburyo bari kubasha kwirinda. Ubundi ubusanzwe saa moya saa mbiri umuntu aba yageze mu kazi, ku buryo ushobora no gutaha yewe na saa mbiri cyangwa saa tatu. Ariko urumva iyo utabona abakiriya, kandi nanone no mu bijyanye na transport ngira ngo ntabwo byoroshye kubona uri umuntu ufata bus, ntabwo byoroshye utaha kare kugera mu rugo kare. Ufungura ryari? Ufungura na saa 3 kuko nzi yuko nubundi abakiriya araza gahoro gahoro cyangwa se ntibanaze. Aba bacuruzi kandi basaba leta ko yagira icyo ikora kuko ngo hari ababagana usanga badakurikiza amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo, aho bavuga ko bikunze baguma no mu ngo zabo kugeza igihe bizatungana. Ntago abantu bari kwihanganira, nta nubwo babasha wenda gufata ingamba kwimasika, gukaraba. Hari umuntu nabibwira ukabona ntago abyitayeho, akabona n'ubuzima busanzwe rwose banafunze. Rwose ngiye mbona bafata ingamba bakabanza bakareba aho ibintu byerekera, kuko abantu bose bafite impungenge rwose bakaguma mu rugo, tukabanza tukabiha umurongo kuko inyungu ni za twese. Umuyobozi nshingwabikorwa mu karere ka Nyarugenge Bwana Emingabo Nziza aharavuga ko hakiri ikibazo mu bucuruzi ku buryo imibare y'abanduye ikomeje kwiyongera, amazu y'ubucuruzi nayo yafungwa. Navuga ko gusa hari bimwe bikiri ingorane, navuga nk'amasoko. Amasoko ari mu rugendo ruzi, abantu baracyaza guhaha, baracyaza gukora ibikorwa byawe. Niba mugenzi wawe ari hafi yawe, nibura tera intambwe eshatu ugaruka inyuma kugira ngo utegerana nawe, niba hahahahe nawe ubone guhaha. Icyo ni cyo dusaba abantu mbere na mbere, kuko biramutse bidakozwe gutyo hakaba haba ikibazo cyo gukwirakwiza indwara, nabyo byahagarara. Kuko mbere na mbere igihugu dukeneye abantu, dukeneye abantu mbere y'ibintu binabaye na ngombwa. Ukaba uri umucuruzi, ukaba wakoraga bimwe mu bikorwa by'ubucuruzi ariko bituma nawe wishyira mu kaga, wabihagarika. Ndetse ntakubeshye, nibiba ngombwa mu gihe cyiza turamutse tugize ibyago by'uko twabona imibare igenda yiyongera, bimwe mu bikorwa by'ubucuruzi nabyo dushobora kubihagarika kugira ngo turamire Abanyarwanda. Abanyarwanda muri rusange barasabwa kurushaho kubahiriza amabwiriza inzego z'igihugu zagiye zishyiraho mu rwego rwo kubafasha kwirinda no gukwirakwiza indwara ya coronavirus COVID-19. Ngendiye Umulisa Diane, iyi ni Isango Star.